Uko utazi inzira y'umuyaga iyari yo nta muntu n'umuri hano wicaye hano womenye umuhanda w'umuyaga kakwakundi tuza tumenye umuhanda wa tre tukamenya ikibuga cy'indege ko cyakira indege tukamenya kaburimbo ko yakira imodoka nta muntu n'umwe uzi umuhanda w'umuyaga aho cyangwa uko amagufwa akurira mu nda y'utwite nta muntu n'umwe kuri iyi si umubyeyi yotwita umwana ariko ntazamenye uko umwana aza forumwa mu nda ye wamenye igihe ukuguru kwabayeho ngo amenye igihe ukuboko kwabayeho uko mu nda atazamenya uko amagufwa y'umubyeyi yakurira mu nda ye aho ni kutazi imirimo y'Imana ikora muri byose amen manuka gatandatu gatandatu yego mu gitondo uje ubiba imbuto zawe mu gitondo uje ubiba imbuto zawe kandi nimugoroba ntukaruhure ukuboko kwawe kandi nimugoroba naho tukareke ngugo wabivuze mu gitondo ngo nimugoroba ngo ndi wobiba na nimugoroba ntukaruhure ukuboko kwawe aho kuko utazi ikizera ari iki cyangwa kiriya kuko umuhinzi azatera imbuto ariko ntazamenya imbuto zizera n'imbuto zizafubira mu butaka kubera kuko utazi ikizera ko ari iki cyangwa kiriya aho cyangwa yuko byombi bizahwanywa kuba byiza cyangwa wogira ibahati byose bikaba byiza na amahoro masa Imana iguhe umugisha soma abagalatiya sose abagalatiya bice bitandatu murongo wa karindwi wa munani bice bitandatu murongo wa karindwi wa munani abagalatiya avuze ngo ubibira mu mubiri tangirira ngo haruguru bitandatu murongo wayo tangirira kuri karindwi kuri karindwi yes tandatu murongo wa karindwi haravuze ngo timuyobe timuyobe imana ndinagurizwa izuru muri bibiri ijambo ry'imana azavuga ngo imana tizikinishwa niko hazavuga abafite bibiri ijambo ry'imana arabwo ngo timuyobe imana ya Israheli tizikinishwa aho kuko ibyo umunda biba ari byo azasarura icyo umunda biba uhaye ubiba ni ihame rya bibiri ni tuzasarura aho ubibira umubiri uwe muri uwo mubiri ubibira mu mubiri we muri uwo mubiri azasarura kubora ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka ariko ubibira mu mwuka muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho amen azasaruramo ubugingo buhoraho tumwokomere ijambo ry'Imana amashimeshi ngiye kuganira umwanya mutoya cyangwa munini
ijambo rivuga ngo icubiba ni tuzasarura muvuge ngo amen icubiba icubiba ni tuzasarura kwakiriye ba cameraman imana ibaho umugisha uyu nguyu yakorera channel yitwa ngo ni Moses 9 TV uwundi akorera umoja wetu TV uri baturutse Nairobi pamvu bavuze ngo wicare mwene da tukwaziki takibaso takamenone ndushika nguje cyangwa bakubwiye gucyo ukugaba diamond bo gutera ukama amateraniro ntumenye wabwirije ntumenye wahagarikiye ntumenye wagize gute abadiamond bakama gushuka ngo bagusuzuguye ntawo gusuzuguye apa kuba atakwase kamera yawe cyangwa TV yawe cyano yawe ngo ngwayizime ugisigaranye cyano yawe na kamera yawe sha uzatera imbere mu izina rya Yesu nta kibazo niyo gahunda yawe niyo gahunda yawe kagwa kundi utosha muri banke ngo ugende nta utarabikije ha amafaranga ngo urasha kuyakuraho tibibaho manager yo gutuka cyangwa bakagufunga woza muri Equity cyangwa ukasha muri Centenary Banka ngugiye kubikuza kwa mubwira manager ngo mana ngo ndabikuza miliyoni 5 ta nimero ya account ufite nda amafaranga uhabikije ayaye bano nabo bavuganye basanyi wawo ta kibazo nabitekereje mbona aba diamond uzuzitirira inzira zose ukazisitirira aba diamond bose sereramo kugira ngo utumve imana muvuge ngo amen ugakinga ugakinga ugafata andu wose ukazusoka kagwa kuti kwabantu bari bazi kuzitira neza yegeza zitira gasoka ahandu ni he ni tokisha iheme ngo yinjirire ukazitira mu materaniro kubera kuko mu materaniro habinzira nyisha abadayimoni basabanyuramo bigatuma wo kwa mukwazika wabona ibyize byabinezeza abantu ukumva wowe nta tana kimwe kigufashije amen baririmba basirimba ugazubona ko barasirimba nabe bavuga ijambo ry'Imana ukumva umuvuga butumwa ntacyaze ba kuri kindi cyose mu materaniro ukabona ibindi byose kandi nawe utabishoboye tuzatuzitirira ahantu wose kugira ngo satani itinjira tukareka kumva ijambo ry'Imana tube nka basaba muri Imana isere cyohira hallelujah icyo umuntu abiba nica zasarura hano ndahavuga amagambo abiri ndavuga umuntu uzubibira mu mubiri n'umuntu uzubibira mu mwuka nibyo bintu bibiri cyo gusobanura ni ndangiza nicyari kumva indirimbo twumva imana tunezego dutahe ariko ngundi imana ye imana imana izigwa kunezegwa nyamushu ikagwa kunezegwa nda account ya bank ugira mobile money yawe warayifunguje gusa izica bifaranga rimwe mu gihembwe nazo bene izingizi zitogurira abana amahuzu ngo zishure nizo Imana Israheli muraho wa direct kaze gumva ijambo ry'Imana nuwi wacu kuamini pasipo kuona inafaa katika safari siku moja tatuchukua tutakaa milele mbinguni usifiwe Yesu Kristo Umokozi mzuri kabisa Usifiwe Yesu Kristo Wanani takuona Tusamuri mana Israeli tubarontere haleluya nkazi Haleluya Haleluya Mana Israeli habwe icyubahiro Kubibira mu mubiri n'umubibira mu mwuka Bibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo Timuyo Imana Israeli tizikinishwe Icyo umuntu abiba nicyo uzasarura icyo uhaye ubiba nizisa icyo nicyo ariwo musaruro utegereza ariwo musaruro utegereza tu tiwobi bibi ngo uzasarura ibyiza ntibibaho ni amahame y'ijambo ry'Imana icyo uhaye ubiba none nicyo uzasarura ubibira mu mubiri we muri uwo mubiri azasarura kubona kubibira mu mubiri ni gute umubiri bibiri ishivuga ngo umubiri ni igitaka kandi naratangaye umubiri nicyo gitaka cya mbere kuri iyi si uzubiba mu imbuto cyarangiza kikarumza nokiza kirumza kurusha ibindi bitaka byose bibaho
hana abantu bize iby'ubutaka boshikano bakamenya ngo hano hasahera imyumbati cyangwa hakera ibigori gusa uhateye ubunyobwa ukahatera n'ibishimbo ndivyohera ariko umubiri umubiri semene haleluya nico gitaka cyambere uzugusiga ukagusiga nigeze kubona umugabo umwe w'umpasteri w'ishuti yanje kwigeze guhura afite amavuta igicupa cy'amavuta kinini cyane arambwira ngo aya mavuta yiwe ngo ni yakubiyemo ayandi mavuta yose ngo amavuta yandi yose ngo azava muri aya yiwe wewe warabipimye ngo ni ku mudokiteri yamubwiye aba nubwo wogura n'ayandi mavuta azahindura umubiri ugasanga kujya kumukara uwunduka muzungu wari umukara haba nubwo wawusiga umubiri sanga byakunda uzugera igihe ukaguhinduka semene haleluya aba nubwo wozurira muri Serena y'i Kigali ukarara hano aba nubwo wozutega indege ukirirwa muri Amerika ukarira muri hoteli iteye ubwoba ukagaburira umubiri wawe uza buki gitondo kimwe iyo uguhindutse uzugira ngo none nta munsi wigeze kunezeza nico gitangaza cy'umubiri uzugwara ijisho ukumva n'amanuka arakujya wagwara umutwe ukumva amenyo niyo yagize ikibazo wagwara ukuguru umva inda yose niyo yatumbye ibintu byose ukumva utagize ikibazo kubibira mu mubiri tube ngabasaba muri Imana yesu cyubahiro haleluya kubibira mu mubiri nuko igihe cyose ufata umwanya wawe ukita ku mubiri ukumva umwanya wawe wose ifaranga igihe wakazikoreye Imana ukumva wose ijana ahantu heza ukumva worara ahantu heza ukumva wogabirira umubiri ibintu byiza nibyo kurabibira mu mubiri muri uwo mubiri bibiri ijambo ry'Imana yavuze ngo uzasarura iki kubora kubora abagabo benshi twari tuzi bari bafite ifaranga ziteye ubwoba begeza batega bakarara ahantu hatandukanye uwa benshi bamwe bari mu gitaka abandi bagwaye za sida abandi barimo za diabeti baza bamutegeka kunywa amazi gusa n'ibiryo byose bizira umunyu n'amavuta umubiri ariko naratangaye uyu mubiri kubibira mu mubiri biragasindwa n'Imana ya Israheli umuntu wese wabibira mu mubiri iki gitondo cyangwa uri hano uhawe unyumva umenye kuko muri uwo mubiri uzasarura ubora yewe pasteri akavuga ngo muzane ifaranga dukure gutya ngo pasteri yararenge ngo si ifaranga ngo nukagaburiye abana banje ngo cyangwa ngo umubiri wanjye muje kwinezeza haba nubwo wokoga amazi ukaje kuzaza uvoma amazi yo muri Isirayeli ariya ya Yorodani akaba ari uza koga ukayuhagira umubiri wawe haba nubwo hozije mwa biden akaba ari nkuba gusa ukaza woga amazi yo mwa biden umubiri uyu mubiri sanga zakunda uzusarura kubora gusa kubora semene haleluya kubibira mu mwuka umuntu wese ubibira mu mwuka nigihe utita ku mubiri wawe warangise ukabisa ubutunzi bwawe bibiri ijambo ry'Imana rizavuga ngo mubise ubutunzi bwanyu wahantu wose mutegere mwijuri rija ahantu mutegereje kuko muzagira ute muzasarura musi umwe nasomye agatabo kayonga icyo umukozi w'Imana yonga icyo yavuze ibintu bibiri byantangaje zako yaravuze ngo yigese kuryama ngo abone umuntu baramufata ngo amushana mu kizu ngo habona kidakoze neza kitanasakaye washike ngo asanga mu ka certificate wasanga yanditseho ku bintu bibiri yakose kandi yonga icyo yarateye ubwo wasanga wahantu handitse ngo umunsi yaravuye muri burakeye ngo umuntu yahaye ngo icyayi mu gitondo bavuye muri burakeye ahura n'umuntu wakayuya cyane ngo amuhe ifaranga aje kumugurira icyayi asanga uwo muri muranditse kuri certificate warangise warasubira uwo muntu amwereka undi mwana ngo w'umunyeshuri ngo yigese gwishurira ishuri warangise ngo aramuhindukira ngo aramubwira no ibigo by'imfubuzi mfite abana aza nishurira ishuri uyu wenyine niwe mwanditseho gusa warangize ngo uwo muntu ngo aramusubiza waramubwira ngo ibihembo by'abari y'abana ngo niba abanyamakuru wasenye bakaza gufotora ikigo bakabafotora bakabakamera ngo nibyo bihembo byabo ikintu cyose wakoreye mu mwuka niyo mpamvu bibiri ijambo ry'Imana ryavuze guhora yitegereza umuyaga ikirere ukitegereza ikirere ikirere ni igihe cyose wumva umutima ukubwiye gukora ikintu ariko wareba abantu ukamvuga ngo bari abantu ngo ningikora ngo baragira ngo none ngo nukwirata ngo baragira ngo none ngo nukubera ko mfite ifaranga nyinshi
Waramagira ngo none wenda nuko. Tumenka basaba muri Imana isere cyahire. Hallelujah! Warayitegera sumuyaga, ukitegera ikirere, ikirere tubiba. Tibiba, uwo biba. Witegera amaso y'abantu. Amaso y'abantu kita ku bantu. Kwese babonye ntanga ngo uyu munsi ngo nibongera kubibona ngo bisagenda gute. Uhoraye muyaga. Semene haleluya. Taza biba. Shangu wese wegeze ureba ikirere akabyuka mu gitondo yareba ikirere uko kimeze akamuvuga ngo uyu munsi wa none nkwimvuriragwa ngo reka ndeke ngo nzagendesho ngo izuba ryatse. Uwo muntu ni wowe wegeza wese nyuma y'abandi igihe cy'indara cyaza ibigori byo nibyo zegeze bihura n'ingorane kubera kukoga ibyo ntibyeze igihe ibindi byerera. Ni wowe muntu wegeze usaka kuruta abandi bantu bose. Umuntu w'umushangu ute wegeze umushangu wese ahabakaje azahora abona ikirere ko cyuzuye mwimvura. Agama mu kirere iwigi abandi babona izuba iwagamba ngo akanaka yagirizo kandi uko hiriwe umuntu uteye ubwo umukanye imvurirako uhora yitegereza ikirere yeme mwumva ijambo ry'Imana temeni haleluya uhora yitegereza abantu uhora tekereza ibitekerezo abantu akavuga ngo uyu munsi ngo ntibyogenda uwo nguwo taza biba mukura amaso ku bantu ukorera Imana. Uririmbye ari nzaravuga ngo dukorere Imana nk'abantu bazafeshwa ngo tutitaye ku byisi bitagira nyiraso kubera ngo yuko umuntu yapfuye azabisiga bikaribwa n'abandi batabiruye. Aravuga ngo mu gitondo ijambo ry'Imana niko ryatubwiye ngo usubiba nimugoroba ubibe kubera kuko utazi ikizere icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo mu gitondo uze ukorera Imana, nuzuka mu gitondo ukorera Imana, nugera nimugoroba ukorera Imana. Tutegereze ko ngo mu gitondo ngo nakoze nuko ngo ndategereje uwo musaruro. Bigeze kubona umupasiteri umwiraruguru wacu ateye ubwo n'ubu yarantangaje yeme tuzaba muri Imana isere cyubahiro semene haleluya. Igihe kimwe abantu bari baharaye kuragira inkiri y'irurenge ngo bagasuhura ubuce mu gitondo ngo ahamagara abakristu biwe warababwira ngo uyu munsi ngo nafashe umwanzuro wo kuja gusuhura inka zanjye tinone iminsi nakoreye itorero Imana izayimpembere none ndagiye inka nazo nje kuzitaho. Umupasiteri wakoze mu gitondo gusa yamaruhura ukuboko kwiwe. Bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo uzubiba mu gitondo nimugoroba uje kubiba kubera kuko hokwera ibya mu gitondo cyangwa hakazera ibya nimugoroba kubera kuko ari imbuto ziba zagiye mu butaka. Tubuzi ngo iyi ngiyi nabivye mu gitondo niyisera uze ukorera Imana uyikorere wiciye mu gitondo uyikorere nijoro. Nta bukristu bwa kumanywa, nta bukristu bwa mu gitondo, nta bukristu bwa saa sita, nta bukristu bwo mu gicuku. Ubukristu bwose ni uniformu. Nta bukristu bwa ruguru ngo nakoreye Imana iri ya ruguru ngo none inahangaha urabona ngo nageze mu kizungu ye mu kizungu. Nta bukristu bwo mu kizungu, nta bukristu bwa iri ya ruguru. Ubukristu bwose ni uniformu. Biterwa gusa n'ibitekerezo byawe uko byakiriye ibintu. Bibiliya ijambo ry'Imana yavuze ngo icyo umuntu abiba nicyo uzasarura. Ubibira mu mubiri nimba wabibira mu mubiri muri uwo mubiri uzasarura kubona kandi nimba ubibira mu mwuka ababiba barira tuzabona umusaruro wabo. Niduturimiba tuzaneze tubonye ibyo twabibye yewe wa musozi muremure ubona wakora iki. Ongera ukore muvane, ongera ukore, ubibe, kubera ku tuzi
kizera icyaricyo okwera icyo wabivuze ni mugoroba cyangwa hakera icyo wabivuze mu gitondo icyuhaye ubiba none icyuhaye ubiba none niwo musaruro utegerezejo nizo uzasarura semene haleluya niwo musaruro tangaso niwo musaruro ni ihame rya bibiri kandi kintu kiri ihame rya bibiri ni ukuvuga ngo ticovuguruzwa ticovuguruzwa ikintu kibi kiba ari ihame rya bibiri nico kiba ari ihame nyine ihame ry'Imana ico nico bibiri ijambo ry'Imana ico wayo biba muziko ejo bundi naratangaye ejo bundi twahuye n'umuntu turi kumwe n'umusore umwe nubwo akivira ruguri wacu vuba none turangiza umuntu uturutse imbere yacu n'umugabo tubanye hari imbarara turutse imbere yacu gatoya none ngo turangize bona mwene data turi kumwe tuvugana mbona arahindutse mukanya gatoye sinamenya hati aja kumtegerera imbere ntangize waciye ko naherutse tugiye gusuzura mugabo wewe waciye he ngo arangize aje kusubiza arambwira aje hunza avuye iraruguru wahubwo ngo ntazi ubujyo yamusanzine eh yewe urambuse imipaka itatine wambukanye ikibazo cy'uyu mugabo uragihurukanye ibugande mu gihugu cy'abantu uko ndi wogira n'isoni turi mu gihugu cy'abantu ngo wabarira uyu mugabo kubera kuko tutari ni wacu basi wambukanye ikintu uko hano hari abantu bafite ibintu bagiranye imyaka magana ngaha imyaka ijana umuntu akamumara asaza karinda akagisigira n'abana be ku muryango wa runaka kuwangiriye nabi ibugande kuri turi umuntu ikibazo cyo muri Kongo turi bugande nyakivari abandi turi imbarara umuntu yangiriye nabi ruguru kandi musarire icyandangaje naje no kumuhaza ikintu bapfuye ariko icyo uhaye ubiba nicyo uzasarura niwo musaruro wonyine gusa utegereza uwo ngo undi ari mu kwishaza abana akamubwira ngo murabona ngo rirakanisaga ngo twarivuyemo ngo kubera uriya mushumba wabo ngo yigeze kubwira ngo so gucya abana ngo yigeze kugira gucya ura umpasteri ngo amubwira gucya nico cyatumye turivamo kandi ngo twari turibaye mu ndagibazo ngo ariko ngo kubera ko kandi kurabiba mwabana kurababiba mu kintu kiraruta sida ko iheza imiti ikamara igihe kirekire ariko urwango uhaye ubiba mu bana ni ikintu kizabasesera kikava mu buzukuru kikagenda kikagaririya kandi kubera umuzimu ubi gusa wabije mu bana mu bibi bintu byiza nta kindi kintu na kimwe cyazuye dorokas nta kintu na kindi kintu na kimwe cyatumye azuka usize imirimo myiza yari yabivuze azuka mu gitondo dorokas akabiba nimugoroba akabiba kubera imashini yiwe niko biri zivuga warangize umunsi yapfuye icyo kintu cyazuye dorokas kubera kubiba isaka ntiwe mu isosi isupu Iburahamu yahaye bari abagabo isupu murebe umwita ngo urangize wamuvamo Isaka kubera Aburahamu ukuntu yari yabivuze neza gusa abibamwe abagabo b'Imana habona babitambukira abaheza isosi siko biri kivuga Pastor Benja isosi arabatekera arabagaburira bamwita ngo barangize kumwita amabasiga baremye Isaka kubera iki Aburahamu yari yarabivuze neza arabiba abiba mu gitondo Aburahamu abiba nimugoroba tukaruhura ukuboko kwawe n'umunsi n'umwe kubiba icyo umuntu abiba nicyo uzasarura mwakira ijambo ry'Imana